Hola. VIP, VIP Rwanda. Yeah, that's what's up. Guys, ini VIP Rwanda uwo banza ukore subscribe ubu ngubu tugiye kubagezaho turi kumwe n'abahanzi. Tugiye kubagezaho muhanzi cyangwa muhanzi kazi. N'abandi mubona iruhande rwe. So, wowe icyo usabwa kurikira umve abatumirwa bacu. Yeah, that's what's up. Hola. Mwatangira mwibwira abakurikiye VIP Rwanda. Nitwa Nyiraningimana Betty. Nyiraningimana Betty. Betty, umuntu yumvishe Betty niyo mazina yawe cyangwa hari yandi mazina ufite? Ni Betty cyangwa Beatrice cyangwa se Dativa nta kibazo. Nuri umuhanzikazi? Ndi umuhanzikazi. Indirimbo zimeze gute? Indirimbo ya mbere yitwa Yari Yarabivuze. Ya kabiri irava ngo umwuka wera w'Imana. Ya gatatu ikava ngo hari impamvu ituma muririmbira. Ikintu nshaka kumenya ni ukumenya ngo muririmba indirimbo zisanzwe sekura n'ibintu nyine by'ubuzima busanzwe cyangwa n'indirimbo zerekeye ibiki? Ni indirimbo zaririmbiwe Imana. Ni gospel. Ni ukuvuga ngo niyo kariya yanyu mwe mukora umuziki twavuga ko waririmbiwe Imana? Umuziki waririmbiwe Imana, amagambo yaririmbiwe Imana, mbega ibintu nk'ibyo ngibyo. Mukaba mumaze kugira indirimbo zingahe? Ubu ngubu tumaze kugira indirimbo icumi. Icumi ngira ngo ubwo ni nka album? Na album. Mwafashe igihe cyo kuronshinga? Icyo gihe twaragifashe. Muzaronshinga cyangwa mwararonshinze? Twaronshinze audio. Ubwo hasigaye video. Niyo tutararonshinga. Album yose yari igizwe n'indirimbo zingahe? Ushobora kumbwira, kuko album ubundi bimenyerewe ko akenshi zigirwa umunani, iyo ziba ari nyinshi mba ari indirimbo umunani. Mwe mwarateganyije indirimbo zingahe kuri album? Twari twarateganyije indirimbo cumi n'ubundi. Zose. Mwazironshingiye niba atari ibanga? Twazironshingiye mu cya hafi. Cya hafi. Iyo umuntu yumvishe mu cya hafi, kuko cya hafi ni nini. Ni ukuvuga ngo ni mu rusengero rwanyu? Ni mu rusengero rwa ADEPR cya hafi n'ubundi mu karere ka Nyarugenge. Munsi yo mu mujyi. Ndumva aho ngaho umuntu yabasha kubisobanukirwa neza. Izi ndirimbo icumi zose ziri hanze cyangwa ntabwo murazishyira hanze ya album yose? Album yose twazishyize hanze. Ku mbuga zisanzwe za YouTube hose izo ndirimbo zabonye? Izi ndirimbo ziri kuri radiyo, Life Radio. Naho ngaho ndetse no kuri YouTube twabashije kuzishyira, ariko ari audio nyine. Ni ukuvuga ngo audio zose mwazishyize kuri channel ya YouTube yanyu. None reka tubabaze nk'amazina y'indirimbo. Amazina y'indirimbo agize album yanyu. Hari indirimbo yitwa Yari Yarabivuze. Ya kabiri yitwa Umwuka Wera w'Imana. Ya gatatu hari impamvu ituma ndirimba. Ya kane avanga izatwibuka. Ya gatanu narusabira bataha. Ya gatandatu yavanga muraho bwoko bw'Imana. Iya karindwi avuga ngo umusozi ntereye umusozi muremure. Okay, so dushaka kumenya nk'indirimbo album yanyu, album yanyu mwayise irihe zina? Album yiswe Arimo Afite Ndirimba. Niko twayise. Niki cyabateye kwita album iryo zina? Nuko hari ubuzima twagiye ducamo nyine. Ubwo buzima twaciyemo nibwo bwaduhaye kugira ngo twite iyo ndirimbo Harimo Impamvu Ituma Ndirimba. Ni ubuzima twaciyemo nyine nk'uko mbikubwiye, tutabashije kuvuga hano. Mwazanye n'umushyitsi, mwatubwira icyo avuze kuri mwebwe? Uyu mushyitsi
numutware wanje ibindi rero mwamubaza tababwira. Okay, ndumva nawe twamwegera tukamubaza akibwira abakurikiye VIP Rwanda nabo bakabasha kumumenya. Nkuko habibabwiye, amazina yanjye nitwa Jean Claude, uyu ni umufasha wanjye nagiriho umugisha cyane. Rero tureba gutya, dufite umuryango turagutse mbese. Ufite umuryango mbese ute? Dufite umuryango w'abana babiri, urumva ko turi abantu batangiye gushesha akanguhe. Umwana wanyu w'imfura afite nk'imyaka ingahe? Umwana wacu w'imfura afite imyaka ine, umutoya afite amezi icyenda. Yego. Hano ariko bisa nk'aho hari n'igikorwa mwe mwajemo. Nsubeshye, hano twari twaje mu gikorwa cyo gutangiza amashusho y'indirimbo. Kuri izo ndirimbo yari arimo ababwira z'amaudiyo, twatangiye kuzikorera amashusho. Ubwo rero dusanze natwe ari cyo gikorwa turimo. Biravuga uti reka mbaganirize, natwe twumva koko nibyo byiza kuba twaganira nawe, cyane ko uri umuntu ushobora kuzamura indirimbo zacu zikamenyekana ahantu hirya no hino zitari zagera. Nicyo gitumye natwe tubyishimira cyane kandi turagusabira n'umugisha. Turawakire mu izina rya Yesu. None tugarutse aho ngaho, mwaba mwarashakanye nka ryari cyangwa nk'icyabati nk'uburyo mwahuye kujya mushaka n'ibyibura? Uburyo twahuye ni uburyo umuntu atahita asobanura neza, ariko wari utubajije n'igihe twaba twarashakaniye. Twakoze ubukwe muri 2015, ubwo rero tukaba tumaze imyaka itanu. Muri iyo myaka itanu tugeze umugisha wo kuba dufite umwana w'imyaka ine. Nuko nguko bimeze. Kuvuga ngo kuki muri iki gikorwa ndabona yabitwaje, nta mpamvu yo kuba mwamuherekeje? Nuko ari byiza cyane gukorana kandi guhuza. Iyo abantu bari gukora ikintu bagihuje, umuryango ugakora ikintu gihuriyeho, biba bimeze neza, mu muryango biba bimeze neza, kandi bituma n'imigisha y'Imana izamo neza, kuko ababiri iyo bahurije hamwe ujya wumva bavuga ngo isengesho ry'ababiri cyangwa batatu Imana biri kumwe nabo. Ubwo rero urumva nk'iyo ndirimbo ivuga ngo hari impamvu ituma muririmbira, hari n'impamvu rero yatumye tuzana. Murakoze. Ni ukuvuga ngo iyo ndirimbo ubundi ndekanze mbanze mbaze umufasha, indirimbo ubundi inspiration yavuye he? Sizi nigeze kumva ngo hari, niba numvise neza kuko ndumva naje nageze hano muri shooting, muri mu gikorwa cya shooting, numva ngo hari indirimbo ifite amateka, ukuntu sinzi yanyu mwe mufitanye amateka. Hari impamvu ituma ndirimba. Indirimbo dufite amateka yari yarabivuze, niyo ndumva twaringe. Mvuga ngo yari yarabivuze, mwaciramo muri make ibyo yari yaravuze. Nk'uko twabivugaga, tujya gushakana n'ubundi twarasenze, Imana ikagenda ibitubwiraho. Nuko ibi nk'ibyo rero nibyo Imana yagiye itubwira, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, abana, urubyaro Imana yararuduhaye nk'uko yabivuze. Umugisha nyine aho kubaho mu mibereho, mu buzima bwose, ibyo byose yari yarabitubwiye. Niba ntabinjiriye cyane, mwaba mu buzima busanzwe mukora iki? Mu buzima busanzwe ngenda umutayeri, umutware nawe aracuruza. Mutuye n'ubundi mu cyaro? Dutuye Kimisagara. Kuki mwahisemo kujya mu cyafi kandi ku Kimisagara naho haba urusengero? Mu cyafi niho n'ubundi njye niho numvishije umutima wanjye wishimiye kuba najya, kandi nkaba numva ndushaho kuhafashirizwa. Buri wese agira ukuntu ajya afashwa, agafashwa naho ateranira runaka hirya no hino. Nanjye rero ni muri ubwo buryo nageze mu cyahafi.
Katubaze n'umutware nawe atubwire wenda nawe afite ubundi buryo. Ku njyewe ntabwo buriya tuteranira hamwe yego n'andi mateka nayo nyine ariko we yateranira mu cyafi ngiye nkateranira muri paruwasi ya Rugarama umudugudu wa Beteli naho ngaho ku mudugudu wa Beteli nteranira nk'abandi umudiyakoni waho kuri uwo mudugudu ni muri ubwo buryo dukora umurimo w'Imana agateranira mu cyafi nkateranira Beteli tugakomeza umurimo w'Imana muri ubwo buryo butandukanye. Beteli nayo twahita ko nabo ari ADPR. ADPR Beteli paruwasi yacu ni Rugarama akarere ni Nyarugenge umujyi wa Kigali. Ariko mutwemereye nk'abantu abakunzi ba VIP Rwanda mwazagira nk'igihe mu mwatanga nk'ubuhamya bwanyu burambuye ku buzima bwerekeyeho mudukundiye icyo gihe tukaza twazagitegura. Yego icyo gihe twazagitegura hanyuma tugatanga ubuhamya tukagira kuko dufite byinshi Imana yadukoreye kandi umunyarwanda wese afite amateka ariko amateka y'abantu batandukanye nta muntu wahagarika hano ngo abure icyo avuga ku mateka y'ubuzima bwe ariko natwe dufite umwihariko wacu twatangamo ubuhamya kandi tuzi uko kigageraho bavana abanyarwanda bamwe na bamwe kagera naho bageza kandi bantu bakarushaho no kumenya imikorere y'Imana twebwe twizera Imana ibyo tuvuga byose tuba dusanisha ku Mana tujyana ku Mana kandi nicyo gituma Imana ibikora kugira ngo abantu barusheho kumenya barusheho kumenya imbaraga z'Imana ko Imana iriho kandi irimo irakora. Mwabyumvishe ko igihe cy'ubuhamya bwiwe bwihariye bwabo burambuye baratwemere ko bazabuduha. So twagira ngo tubabaze umwe n'iki kintu ushimira ku mufasha wawe. Ikintu nishimira ku mufasha wanjye ni uko mu bintu byose aba ashaka gukora ashyiramo umwete mbese akumva ibintu byose yagambiriye muri we byagerwaho. Ibyo rero bituma nanjye numva nishimye ko mfite umuntu ufite ishyaka ryiza kandi ari umurwanashyaka ishyaka ry'abayumva ritaba impfabusa. Icyo ni cyo mwishimira kuko dusa nk'aho duhuje nanjye icyo nagambiriye icyo nifuje ishyaka nageze mba numva nshaka ko ndigeraho. Reka tujye no kumufasha tumbe nk'umutware wawe ni iki wowe uvuga ati umutware wanjye hari ibintu by'umwihariko afite. Nanjye umutware wanjye ndamukunda bitewe n'ukuntu nyine mubona n'ukuntu tubanye n'ubundi mu mibanire yacu nk'uko yari arimo agenda bikomozaho ni umutware ufite imbaraga mu kazi mu mirimo igiye itandukanye y'urugo n'ubundi usanga nyine abifitemo imbaraga ashakisha ubuzima mbega ugasanga biranshimishije. Nicyo ngicyo rero mwishimiraho n'ibindi byinshi ariko icyo ngicyo kijya kinshimisha cyane. Imana ijye umugisha. Mu gusoza mbere y'uko dusoza ndagira ngo tubaze muri kariyeri yanyu cyangwa mu buhanzi bwanyu menye ngo mufite iyihe ntumbero cyangwa ya mufite iyihe ntumbero mu buhanzi bwanyu. Intumbero dufite mu buhanzi bwacu nk'uko twatangiye turirimba buriya twifuza yuko tugomba gukomeza umurimo w'Imana kugeza ubwo tuzumva impanda Yesu agarutse akaduha ingororano z'indirimbo twaririmbye ndetse n'indi mirimo y'Imana twagiye dukora. Intumbero rero niyo ngiyo nuko Imana izaduha umugisha ndetse n'ubugingo kubw'imirimo twagiye dukorera mu isi harimo no kuririmba. Yego mwaba mugiye gukora amashusho nk'indirimbo zinga ikora album yanyu. Twari tugiye gukora amashusho y'indirimbo eshanu niyo twari tugiye gukora album ku ndirimbo kuri album iriho indirimbo icumi eshanu mugiye kuzikorera amashusho eshanu tugiye kuzikorera amashusho naho mwaba mufite
navuga umugambi wo kuzagira kuzaronshinga amashusho nayo kwayo umugambi nayo turawufite tuzaronshinga ni iki cyanyuma mwakwifuza kugeza ku banyarwanda muri rusange cyangwa abakunzi abakristo ya kino twifuza kugeza ku bakunzi bacu ndetse n'abatuye isi twifuza yuko abumva izi ndirimbo bajya bakomeza bakadufasha gusenga ndetse kandi bakakomeza gufashwa nazo bakajya badusengera kugira ngo Imana ikomeze twambike imbaraga kandi tubashishe kugeza ku iherezo ry'uru rugendo nicyo ngicyo koze reka tugaruke ku mutware ya albumu kuri albumu y'indirimbo umufasha wanyu ni iyihe ndirimbo iri kuri albumu nimwumva mukumva murafashijwe neza hari kuko indirimbo zose ntago ziba zisize amavuta sibyo umuntu ntago akora indirimbo zose ari mu mavuta amwe hari indirimbo akora ukumva koko yebana iyo ndirimbo murayikoranya amavuta ni nk'iyihe indirimbo nakunze cyane nagize umugisha abari nayo ibizina rya albumu hari impamvu ituma ndirimba yankoze ku mutima cyane sinabona uburyo mbivuga ariko uko nashobozwa nabivugaho gato kuko iyi ndirimbo ituma ngo ivuga ngo hari impamvu ituma ndirimba isa nkaho yinjiye mu buzima bwanjye ari naho buriya numva aho bwiye indirimbo Imana ibikoze neza njyewe nazayikoramo amashusho y'ubuhamya bwanjye noneho busesuye impamvu ituma ndirimba we afite impamvu itumye aririmba njyewe mfite impamvu ituma mba umukristo njye hari impamvu yatumye mba umukristo hari impamvu ituma nsenga hari impamvu ituma nkora umurimo w'Imana hari impamvu ituma nemera ko ndi umukristo ahantu aho ariho hose ndi simbihakane iyo mpamvu rero niyo numva nshaka ko Imana ibyemeye nawe akabinyemerera twa nazayikoramo amashusho y'ubuhamya bwanjye yego niba muri abakristo nta kuntu mwe mujya mugira nka inspiration runaka cyangwa umuhamagaro cyangwa ukaba wagira nk'ikintu ukabafasha nk'umufasha mu kwandika indirimbo umuhamagaro tuba tufite cyane ko njye ndi umuvugabutumwa ariko nk'iyo hari nk'igihe nanjye mba nafashijwe nafashwa hakaza nk'udukorasi twaza nawe akaba yafatiraho ku ndirimbo ze cyangwa ku ndirimbo yaba yari arimo arakora mbese akaba ari nk'aho ari umwuka uyimwoherereje kuko njyewe ntabwo njya ngira umugisha wo gufata mu mutwe cyane ikorasi yaje ariko we nyine yayinyumbonye akumviraje agahita ayihuza n'indirimbo arimo abari gukora ukabona bibaye byiza cyane kandi nk'iyo twajyanye ahantu ndi kubwiriza hari igihe mbwiriza yafashwa hakaza indirimbo nziza cyane ari nayo mpamvu indirimbo ze zose hafi ya zose zikubiyemo ubutumwa bwiza ari nacyo twifuriza ku bakunzi b'izi indirimbo kugira ngo bazajye bakurura cyane bumvemo ubutumwa bwiza buzirimo atari ukureba amashusho y'umuziki kumva umuziki kureba uburyo abyina ahubwo bazajye bakurikirana ubutumwa burimo kandi Imana izabibahera umugisha ndumva nabasabira umugisha njye abantu bazazikurikirana nta gihe runaka mwaba mufite muteganya muvuga ati iki gihe runaka nk'ubuhamya bwanjye bwawe mushobora kubushyira hanze yego ndimo ndabiteganya ariko ntabwo ari igihe kirekire kiri imbere ariko ndimo ndabitegura neza ubuhamya bwanjye mu minsi iri imbere buzaba buri ahantu hatandukanye kuko nshaka kuzatanga ubuhamya bufite ishusho yo kwerekana imbaraga z'Imana nibwo nifuza kuzagaragariza abanyarwanda bakabona imbaraga z'Imana batayemera bakayemera bakabibona ko Imana ikora ababipinga bakareka gupinga
kandi ndimo ndabanza no kubisengera cyane kugira ngo ubwo buhamya buzagere ku Banyarwanda bose bubabere igitsika mutima kugira ngo bavane naho bageze. Murakaze. Ya numba ni vuba ariko yego ni vuba rwose biri mu minsi iri imbere hanga ntago ari kera cyane. Bivuze ko natwe VIP ubutumwa buzatugeraho tukabuhaba abakunzi bacu. Ego aha urakoze cyane ko muri kugenda mudufasha muri ubu buryo bwose ubuhamya namwe burumva ko mu Banyarwanda murimo mugenda mubashakishiriza ibintu byinshi byatuma bamenya imbaraga z'Imana bamenya kandi n'igihugu cyacu ibyo gifite kandi umutungo w'igihugu ni twebwe. Ubwo rero uburyo Abanyarwanda bagenda bafashwa mwabigizemo uruhare namwe Imana igenda ibahera mu mugisha, niyo mpamvu twifuza ko bibaye byiza byazaca no kuri iki kinyamakuru cyanyu. Turabashimiye ko tuzaba ba mbere mu kwakira ubwo buhamya. Murakoze. Mudusoza ndagira ngo muturimbire nk'agace gatonya muri indirimbo yanyu yari yaravuze byitwa ko mwa navuga inspiration yerekeye ku buzima bwanyu amateka yanyu hari impamvu ndirimba yari yarabivuze nyine ibyo mwagezeho byose ndashaka ko gace ndirimbe ni ako gace kanyuma dusoze igihe kimwe umunsi wari waramaze kwimukira ijoro wibaza ku buzima bwawe wibaza ku musozi wawe uterera ko wanze kurangira ariko Imana nyiringabo ikubwira mu ijiri rituje iti ndagutabaye yari yarabisezeranye none irabikoze Imana tuyihaye icyubahiro yari yarabisezeranye none irabikoze Imana tuyihaye icyubahiro. Murakoze cyane. Tuza ubutaha nimushyira hanze iyo ndirimbo muzabitumenyeshe tubafashe kwigeza ku Banyarwanda. Murakoze. Hola ini VIP Rwanda tukaba turi kumwe n'abashyitsi bacu ni abakristu umufasha n'umutware. So naho ubutaha tubagezeho ubuhamya burambuye bw'ubuzima bwabo kandi batwemereye ko VIP Rwanda aribo tuzaba ba mbere mu kwakira ubwo buhamya tukabubagezaho kandi twabashimiye. Hola.